mwebwe mwarabyemeranyije n'ibyo yuko azaza ambo uko byamera kose kandi murebye ku maso n'amakunda we ba ariko nakwashaka kwangusha umva none menshi sibyo none wowe winjiye mu kintu gikomeye uramwana uko sibyo urebye ukuntu uvuka mu cyaro n'ahantu nawe iyo tugiye turwitambukira ku mihanda ahantu tubona turuka n'ukuri reka mubwire birakomeye kuba yarinjije bugufi akundana nawe kandi wowe urwana na kubiswa si imana yarekabona ni ukuvuga ngo ni imana yabyikoreye ko n'ubuntu rero uriya mwana afite imbaraga mu rukundo nabibonye sibyo wowe umutima wawe neza amagambo yo kumwuzuza amagambo yo kumwubaka ku buryo abona atari gushaka nawe ari uko akitse Ikibazo ni ubuzima. Wowe ugomba kuza hano ejo ukakira umwana neza sibyo neza ukamubwira amagambo meza sibyo kuko nashaka nta mwana yumva aguwe neza kandi nawe ukihama akanyabagabo nyine cyane kandi uzi ko nari umugani umusore utiraniye nta yenda ntarongore ukomoka mu cyaro niba umuntu yagukunze ibyo kuvuga ngo iwacu turakenye ngo iki n'iki oya wowe none umwakire umuha urukundo aguhatura urukundo rwonera rumuhaye ubundi gisiga ariko urabizi ijambo ikintu mumbwiye ni kigiye kwihagararaho ibintu bihagarara ariko nyine nawe ntabwo kabura ase nanjye ntihagarare ntitobora ntihite ntikonsore mubwire ko ajya nyine simbizi nimba aza kubabwira kujya ariko uburyo yabimbwiyemo ariko reka ntegereze nanjye araza n'umaze kumva ibitekerezo yuzuye neza naza njyewe ndahita mbwira nyine none uyu munsi ubu ngubu nibwo araza nijye ndamutegereje turabakira kabisa reka tubasuhuze mwana muraho neza yego amahoro amahoro mumeze mutese murakomeye cyane cyane ya uraho neza nabaye inkombe reka barakoze gift standard rwose noneho turongeye turabonanye kabisa muraho neza ni amahoro se turagwihuje kandi turakwishimiye muraho neza wagurutse ukansuhuza ko nari ngukumbuye cyane umva nari ngukumbuye wansuhuze n'icyayi basobanura ukansuhuza nagiye nta mwesika byatuzanye hano manzi
karame Manzino risa makuru. Sha yari meza nyine Imana ishimwe kuba nyine ugeze hano. Eh gusa wari warabuze. Wari warabuze pe. Ese hano hano ko mbona hatameze neza hano twicaye. Bakicara muri iyi location ya hariya hepfo. Sibyo byiza. Na kimaze kandi. Gift. Karame manzi. Uyu munsi mbere mwiza mu buzima bwanjye mu minsi yose nabaye. Chanaji umunsi uranshimishije pe. Nukuvuga ngo nje nta nubwo narinzi ko byashoboka ko waza tugahura. Nyine ni Imana yabikoze pe. Gusa ndabigushimiye urakoze. Nibwo ukigera hano warye seka. Baba kadogo baha ngaho baraharira. Mucoma. Okay, gitoki. Gift ntabwo ukunda igitoki se? Nta kibazo. Igitoki nicyo kiza. Eh, nakanyamura karya. Urarya zingaro? Tangwa warya wende yumubiri. Weza nicyo ushaka. Icyo ndaguhitiramo mbese ubwo nawe birabarisaho. Yego. Mbo, muco. Yes, patron. Genda uzane igitoki. Uzane na brochette. Ubundi nurangiza ibindi ndabikubwira ugarutse simbuka. Ya. Bese no kuvuga ngo umunezero wo wose muri ngewe tano. Ya, patron kabisa. Uba meze neza ndabona ndabona mucoma nawe ari kuza banguka cyane. Yabimenye yuko Ariko nta kibazo. Urikumva umerewe ute se wowe muri wowe? Meze neza nta kibazo, nanjye ndishimye cyane. Njyewe byandenze kabisa. Byandenze pe. Nari nkumbuye kongera kukubona, kureba mu maso. Wangiriye neza cyane. Yego. Nawe warakoze kuntabara kandi. Eh, biriya rero, biriya njyewe nabikoze. Ariko bisanzwe sinari nzi ko ari wowe. Sinari nzi ko tuzanahura, sinari nzi ko tuzanamenyana. Buriya nyine Imana igenda ikora ibyayo yaramfashije cyane nanjye. Kabisa, thanks. Ndyoherwe. Okay, muco. Sawa ninza kugukenera ube hafi, ninza kugukenera ndajya nkubwira. Sibyo? Kandi nawe ninjya kugenda nyine ndagusigira akantu n'asigaramo. Gift. Yes, kubuzima bwacu. Kubuzima bwacu manzi. Elbit. Ako nyine aho wagiye byagenze neza. Nyine gusa ni uko ari bwa buzima bugoye bw'umugiturage n'ubundi nari maze iminsi nibera hano. Ariko urebye nta kibazo. Chamanzi biranshimishije cyane kuko twongeye guhura pe. Uyu uvuga njyewe birande byandenze njyewe gake tugenda gake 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 tugenda gake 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 tumanuka gake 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 tuzamuka gake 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 nakurabutswe rimwe ndagukunda nahise mbikubwira nawe ni wangoye Sishira indi gataha nikondushaho kugukunda monamu nifuza ko ungumira uhande aho mbyuka gift karame manzi uva nakubona ndagukunda pe kandi byumve n'umutima wanjye wose Nyemerera ngo ukunde n'umutima wanjye wose. Manzi. Ndabona ni mwije reka da. Tuzatuvugana tuzongera tugasubira. Batashye muri iki. Nicyo cyiza kuba batangiye akazi. Kubera yuko njyewe icyo ngomba gukubwira saa tatu n'umunsi yari kuri
Mama Beni, cum poți să te faci să ai hari? Să ai ceva zon? Tânășii n-a ceva zon. Nu, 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 nu,
mama moto kana azaja genda mu modoka akaja tabije ya urabura guhumwana uburenganzira bwe ngo mwumve kandi uzicuza uzicuza nafata mama peri ntabwo zicuza ntabwo zicuza ngo ubone ko kashije mu bati kandi uzabimbira ari ukaza kumuca kumwiza we mbonana umuntu yashingira duhuje ubukire duhuje amasano ibintu byose uremera ko ibintu bihinduka nusubwo ndakugira neza ndo mwana kwa fashe umwanzuro kwatabure kuza bira mwana wanjye ntabwo na ya fashe umwanzuro bizagenda gute yarageye kubifatira umwanzuro wifatira yari ibyaye yari ibyaye ava namugire kugize we ndi mukungu yabana nakasiki uzabigenda ute nyine nakasiki nzamuca mu bana wanjye ni niba gufata umwanzuro Hai bine, zâmbuș. Unde cum mă faci? Atât mama peni. Unde e? Unde ai jandu? Unde ai jandu? Ce ai jandu? Ce ai jandu? Nici măcar ce ai jandu? Zâne. Cum gira? Mama mă gifti. Mă gifti. Mă ia cuțul. Muhungu, muhungu, la muzică. Ce simți niva muhungu? Ce e la muzică? Are cobus. Ndabi kumvani nawe ndabi kwangiye. Icyo mukiye cyo kumva nje no kukugira. Sinatinyuka kumushingira. Icyari kinzanye hano. Nandatanye ndabona amasaha yagiye. Icyo kubwira cyo mushakwe uce bugufi wumva umwana. Cum nu mă duc la jos? Ia voze cu amul. Cum dacă ai pământ, mă duc la jos? Da, mă duc la jos. Să mă mucura, mă duc la gale, mi-a fac în fine, mi-a dat un fel de papa gifti. Nu știu ce era în neza, ui. Fel de papa gifti. Azi, a fost un anul. Nu a trebuit să ieși. Și vizul nu a fost un anul. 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 Ok. Bani, te vei rândi de la linza, nu a fost un anul. Nu a fost un anul. Nu a fost Vei fi făcut un mazur cu ceare, a subit de cele 10 ori, uzam ghina. Uzam ghina, a ce unul din lucru, a ce unul fi cu cumva. A fost cam așa, cum și de cira, nu că nici eu mă acora, nu că vigen za gaci. Nu am un vigen za gaci, e za gina. Tu ai mai mult de gaci, tu ai Tu bitaruke ubwo rero rero byo bya kinzanye ngenda tashyenda none abonije amasaha aramfasha ubwo nzaba numva ibyawe sawa ateka mujya sawa ubwo rero ngiye rwo se numva ibyawe ubwo ndi kongerere hagari byo kubisa bisa rwose ibyo cyose nabyemera hano nabyemera mama uzabyeme reka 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 zaba nde akushindira mu bakinzi ubirebe oya ariko ntagari ntabwo Hamba izo ngibyo ari byo byagira Umva niba uko bimeze iyo mbwa y'umuhungu utanze kuyireka ibintu byose njye gufunga amazi n'umuriro ndahera ku modoka wagenderagamo ari umushoferi ndamubwira ati gusa ngo mbita ndagira oya byumve n'ibindi ndagenda ubibona gake gake ntasomye ariko se mba hano hinjiye abatindi ntacyo numva ntacyo numva hejuru yo kuzana agatindi hano ni urugo ariko niko bimeze nawe ugereka ngende rwose gifti gifti shirangi wakwihanganye nese ugiye guhita uryama oya shane nta kintu na kimwe nshaka kumva oya byuka urye shane oya nta kintu na kimwe nshaka kumva rwose nese uraryama utariye oya nta kibazo Oya, ngwino urye rwose mama buri gabe ntari bubitekerezeho ihangane. Shani, kuko kuko nzabigenze ne kugira ngo mama nyumve. Azakumva, ubone se nungu umwuka aryamura bano zabahute. Oya, ntago na na kimwe nashobora rwose nabasha no kumugera imbere. Azana rwose ihangane uzuryo urajya nanjye mbireke. Oya, nzasohoka ngaho ariko mama mbwiye ko yanyumvishe. Shani, ya, kuko uranze. Igendere nta kibazo. Wakwihanganye Shani urabizi ko ngukunda ariko genda nta kibazo ngiye rwose nkeneye kuba ndi njyenyine nyihanga cha gift ubwo nyine urambabaje nanjye ntabwo ndi gutyo gusa ubu kuko nzabigenze ne koko mama agiye kutanyumva murumuna wanjye agiye kutanyumva basi papa yazaje akanyumva basi kare wenyine mfite hano wanyumva mani ibi ndabirambiwe rwose sinzi uko nzabigenze Mfite agahinda kenshi pe sinzi uko nzabigenza ubusubu kuko ninde muntu uzabasha kunyumva koko ubu nyine ari papa gifu tusha we urako cyane twari tugukumbuye sheri papa gifti mu rugo mbigenza papa gifti ariko nge ntacyo naguhaye isezera nakubwiye ko nzakuzanira akantu kwezi wakazanye isesheri
urakoze cyane Sherif. Uraho Sherif. Urakoze Sherif. Oh, washaka yashatse. Hanje nashatse neza pe. Imani. Papa gifti. Ni mwana yakumbashe. Uko birarenze. Cha, muse musuze papa yashe. Ego. Chelsea. Ku papa yashe. Ewe. ibintu bimwe na bimwe ahari menya ibyo byamuteye kureba hafi agakundwa ngo ngumukene modoka narayimwatse uyu musoro aho nyari umutindi papa gifte anawe kureba Sheri ubu uyu musore ko kureba naweranye natwe uyu muryango wacu eh ukuzi rero uriya ukuma nirushingira ku butunzi kose ni umwana yarakunze kanda kabumukunda byukuri ndikubana kumbe kwashaka ese ujya kumunda arubigize mu ruhare ntawe siwe wanyikundi nje nakwikunda isi wankunze se unciye ubutunzi ah ubutunzi naragukunze gusa ngukunda nuko imana nyuma duhaye ibintu tugakira ariko nje nashingiye yuko uyu mwana wacu atantu nibaduseka papa gift oya abone twakingiye umuhungu nibashake baduseke ariko dushyigikira iki urukundo uyu mwana ndabona ntacyo abaye umusore aracyari muto ashobora kuzagira iterambere ahubwo inama nkuru ntugarukire twamufasha agatera imbere nzamutera mugabo wanjye ndagukunda kandi ndakubaha reka rero ubwo bimeze gutyo nanjye umwana nzamusaba imbabazi dushyigikira urukundo rw'abana uko ntago narwanya igitekerezo cyawe nanti we yari yaje arabinyumvisha ndabirwanya ndavuga nti ibintu ntago nawe uje wabishyigikira ubwo mubishyigikiye nanjye ndishimye witinda hamagara umwana aza nsuhuze ndamukumbuye yego arahe mfase muhamagara cyangwa musa aza nsuhuze gira vuba ni gift ni bravo gift ni bravo sana ndamukumbuye yesu nashi Nu nibyo ugomba kwitondera nibyo ugomba kwigengesera umwe barafina kandi baragora ariko icya mbere mu buzima ni urukundo sibyo mama gift karame patro gift babimbwiye sibyo mugihe mugenge mama gift yambwiye ko amake byagenze se wifuza ko twagufasha iki kandi nisanzure umubyeyi papa mu byukuri ngiye mu namazi sinarabigwisha rwose ariko mu ndanga mushaka uko ari umukene umwe mwana wa nanjye ndagushyigikiye papa wawe yashizanye igitekerezo cy'uko umuhungu tugomba kukureka mugakundana na byemeye nk'umuntu umura rwose
Nu, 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 nu
Nacikwire mu mbabarire ngireze. Nacikwire mu ryiwanyu. Ndimuje muri misi. Ndiba guhagarika imodoka kandi muri minota 30 mumva suhuze. Ngona ni cyakunda. Ariko ngo muje. Imana ishimwe ni karibu. Ndangira nimba kombere pe. Nari ngukombere cyane. Cyane rwose. None se namba gift. Karam. Ntabwo wakwakira abashyitsi. Chelsea. Mwakira abashyitsi. Ibi cyo kureba ko ariko mu gukumba bazi icyo banywa. Ngendemo babaza Rero twari turi aho bintu biri kugenda neza nendeyo ku isambu y'iwacu mvutseyo nanyuzeyo ubwo mperutse muri misiyo ndahasura nasanze hameze neza nta kibazo naravuze umuntu tuvana amakuru rwose nanjye nikugiyeyo ndabuze ukuntu naje ariyo maze iminsi mvuze yego Aha, papa gifta zanya kuti gaya tikuna ruka. Angjayo kwesh. Ako ya vuru makuru ya ukuwa. Nani naja nani naja kampi shobara nuko muna miti zanya ni. Ya kuifu kwa ni ngani? Zanya ni. Zanya muna na makuru mjesh. Baba gifti. Karame. Dauna. Mshitu wanya zanya kwa shiti. Gira mishiti. Baza niko harima wunduzi. Aruga mre boni. Mama Beni, mama bashitsi muzanye rero papa gifti ntabwo abazi mumubwira abashitsi muzanye akabasha nawe kubamenya bityo tukaganira tuziranye ni byiza nibyo ntakibazo aba bantu twazanye rero ni bakuru buri wese arivuga salamu murakoze cyane njyewe ndi mukuru wa Manzi uyu ni umudamu wawe twishimiye kubamenyatuzakomeza nta kibazo murakoze nanjye ndabashohoje rwose nejejwe no kugera muri uno muryango mwiza wakira abashyitsi mu by'ukuri banyita Matias turi inshuti ya Manzi Manzi mu buzima tubana uko bukeye nuko bwije turabishimiye cyane murakoze nanjye nitwa Claude ndi inshuti ya Manzi turabishimiye bo murakoze kutubwira umuryango sinzi niba Manzi ari bwivuga ariko we nsanzwe muzi ijambo Manzi ntabwo ari ubwa mbere ryumvishe muri uru rugo rero ntabwo numva ari ngombwa ko yivuga kuko ugusigaye sibyo nk'uko ubizi hashize igihe nyine kinini udahari wumvishe izina Manzi kenshi ndagira ngo mwereke uwo muhungu witwa Manzi umuhungu nakunze numva ntandutse mu buzima bwanjye siraba ntuwije mu byo barengeye ahaguruka nkamukwereka muraho mwese babyeyi Ni karibu rwose Manzi umumaro ubwoba impungenge yaratugeze ishire twamwishimiye urukundo rwanyu twarushyigikiye nimwikundanire rwose tuzabashyigikira dore n'umuryango wateranye tubahaye karibu mu rukundo rwanyu none mama Beni mvuye muri misiyo ngeze hano hasanze ibibazo ngeze hano nsanga umwana yaheze mu buriri yararira joro na mama ngo ikibazo cyaravutse ngo ubwo yakundanye n'umuhungu rero ikibazo bagiranye na mama gifti numva atari ikibazo twakwiye gutindaho nk'umuryango kumva ngo umwana yakundanye n'umuntu ababyeyi tubigiyemo numva atari byiza numva ko dukwiye guha umwana uburenganzira agahitamo uwo ajya ajya gute uwo yishimira kuko natwe tujya gukundana nta muntu ujya mu rukundo rw'undi abantu bagenza gute rero mama gifti ngo yari yarabyanze kubera impamvu ntari buvugire ahangaha ariko njye nasanze nta mpamvu yatuma abana batekereza
badakunda sinzi rero nka mushiti wanjye twaheranwe kandi buriya kubwo rwanjye mu biganza byawe uri mushiti wanjye nubaha kandi nishimira none wowe urukundo rwaba uravuga iki nange umwana yaraje binganiza nyina babaye kwambira ko mama we atari kubyumva ariko mama dukomeza kubiganira tuvugana ko dugutegereje ngo nawe uze ugire icyo watwunganira Imana ishimwe rero urabishyigikiye nanjye nari nabishyigikiye nari nabyishimiye biranshimishije cyane ahubwo nanjye kuba mbese umwana ageze ku cyifuzo cye yashakaga kutishimye umva aheruka mu rugo yarababaye afite agahinda kenshi nta kibazo umva narakoze kumukomeza narakoze rwose mwabaye umubyeyi muba hafi y'umukobwa muramukomeza urabona ko biragenda neza bishimishije namwishimishije nari imyanzuro rwose warafashe twazabara twe turabashyigikiye urabona ko biciye murakoze cyane mwana ugira impungenge urye unywe ibintu byose nari nagukuye we imodoka umushoferi yajya gutwara ugiye wajya gusura sheri mwakenera kujyeya kugira ibyo mureba rwose turabashyigikiye papa wanyu yaje nawe yanyunganiye numva ibyo ambwiye nibyo ubwo rero aho nari naragenze nabi munyihanganire bana banjye aho nari ndi muri South Africa hari abintu bavugaga ku buzima bwacu ubuzima bwacu Manzi. Amen. Unda mwana wa. Ndagushimanye. Uko mama. Ni byiza. Uko mukobwa wanjye. Buriya abanyarwanda bajya bavuga ngo hari abagabo n'abakobwa bazi. Si akazi wari ufite. Akazi. Nta kazi mfite. Rero nk'uko twabiganiriye n'umuryango twarebye dusanga mfite inganda mfite imishinga myinshi ariko mfite na ririya vuriro ririya ya rwose none rero narebye ndavuga nti ibyo ari byo byose ne ku nk'umwana wanjye reka mugire manager umucungamutungo wa ririya vuriro rya Najemo abakora hari akwiguriro bizagenda bize rero murakoze cyane umujango murazi ko tubanye neza kandi umujango ubaho neza iyo wiyubatse
minsi shira indi gataha nikondushao kugukunda monamu nifuza ko ungumiru hande aho mbyuka nkureba mu maso yegera ungomese yegera ungomese urukundo ngukunda ni ruteze gushira mabu mabu urukundo ngukunda ni ruteze gushira maitani nifuza kukubona nje nawe turi kumwe tugenda gake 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 tugenda gake gake gake